Interahamwe zirakorana ari nyinshi cyane ngo bakumire hatagira abantu baca mu madirishya. Abandi bahagarara mu miryango y'amashuri ngo hatagira umuntu usohoka. Ubwo bakomeje guca mu mpunzi zari zaraturutse za Kigali, za Bugesera, hirya no hino, bajya kujagajaga bashakisha abantu. Abantu rero bamaze kubabona, ndabyibuka icyo gihe baragiye bazana umugabo witwaga Haguma Charles, bamuzana n'uwitwa Rwibasira Leopold. Baraza batugezemo, uwitwa Haguma bamukubita inkota, umusaya w'uruhande rumwe bawukuraho. Isaa 4 zarageze, barabafata barabajyana, babicira mu musarane wa kiliziya hariya ku Ruyenzi. Na n'iyi saha imirambo yabo ntabwo yigeze iboneka. Ubwo twebwe rero baraduhagurukije, baratubwira ngo batujyanye mu nzira y'ubusamo, ngo muri Bisiniya, ngo niho iwabo w'Abatutsi. Twari duhetse abana, twari dufite abana bakuru, abo bose niko badushoreranye nabo. Ariko hagati aho hari umwana w'umuhungu w'umugabo witwa Murashi wari utuye hariya haruguru aho batumanuye kuri uyu musozi mureba. Uyu musozi wari uriho amabuye menshi cyane, niho batumanuriye. Uwo mwana aravuga ati: "Mwangiriye neza, reka turebe uburyo ki uyu mwana namurenza, yenda yazabaho, ndamushyira mama." Aravuga ati: "So twamubuze, none wowe uracika ujya hehe?" Yamukubise urushyi, umwana aramugarura. Umwana arambwira ati: "Mama, ndashaka ko kubaza, Umututsi ni igiki?" Namubwiye ni: "Mwana wanjye, Umututsi ni ishusho Imana yaremye neza, imurema uko ibishaka, ariko turimo kuzira amasura yacu. Ntabwo nanjye nagusobanurira Umututsi uwo ari we, nanjye sinzi icyo turi cyo." Ubwo nuko nibwo badushoreye, batumanura uyu musozi mureba, batumanura aha hantu kera bahitaga ku Isenga, habaga impyisi. Batumanuyemo, baraza batugejeje hariya haruguru naberekaga, hari inzu y'umuhungu witwa Nepomuseni, akaba umuhungu wa Seruvumba. Ubwo bari bari muri ibyo bitero, ariko mbere yo kugira ngo batumanure hari haje ibitero birenga nka bitanu biturutse impande zose tutazi, harimo abo tuzi n'abo tutazi. Nuko icyo gihe baratumanuye rero, bagenda batunyohaguza, batubwira ngo nimuze tubajyane muri Bisini iwabo w'Abatutsi. Ariko igikomeye cyane, hari umugabo witwaga Silive Binyenzi wari utuye muri Rubumba. We yaratubwira ngo: "Ko mutarira, ngo ntabwo muzi ko mugiye gupfa?" Haramubwiye ngo: "Ntabwo tubaririra kuko n'ubundi mutari budukize." Ngo twaramanutse uyu musozi mureba, barawutumanura. Tugeze hano kwa Nepomusene, hari abagore bari bateganyije ko bari bujye kubaviyora. Muri abo bagore nanjye nari ndimo. Twarahageze, dusanga hari imodoka ebyiri zimaze kumena abantu muri Nyabarongo. Twamanutse uyu musozi tubareba bavugije amafirimbi, abo hakurya za Mwendo bamanutse baje gukumira abakuka bava mu ruzi. Ubwo noneho twarahageze, baraduhagarika, baravuga ngo nibarebe neza, barimo kuroha Abahutu. Ubwo baraduhagaritse rero, baratujonjora, batumanura aha hantu mureba tumanuka, baratuzana, baturoha muri iyi Nyabarongo mureba. Nagiyemo nari inshoreye abana batandatu, nari mpetse umwana mutoya w'amezi 6. Abo bose barapfuye, nta n'umwe warokokeye aha hantu mureba. Ubwo jyewe nagumije nabaye muri uru ruzi mureba, ndubamo, ndayanywa, ndayahaga, sinapfa. Hari aho nageze hariya mureba inka ziri, umubyeyi wari undi iruhande bari bamumanuye, bamwambitse ubusa, agenda akubita amabere mu gituza. Yangiye mu ruhande, arambwira ati: "Umwana yagupfiriyemo, reka mujishure." Anyereka uburyo ki ndwana n'amazi. Ubwo umubyeyi yagumije kunyereka uko ndwana n'amazi, nyabamo. Amazi ndayanywa ndayahaga. Abo twajyanye barengaga nk'abantu barenga 2000 cyangwa 100, ngereranyije rwose ntabeshye, barengaga nk'abantu 200, bari benshi cyane. Ariko nkurikije abo nasanze bamaze kurohamo, urabona aho baturoheraga ni muri kiriya kigobe cyo haruguru, ntabwo ari aho baturoheraga. Hariya hano hagati, hano hari ikintu cyinjira mu ruzi, nicyo badushyizemo. Aya mazi mureba nayabayemo, ndayanywa ndayahaga. Imana yo mu ijuru yatabaye, yabaga mu ruhande rwanjye, nkagira igihe nyaruka, mu kandi kanya nkumva ndimo nkumva ndaganga nk'inka. Nyabamo, nta mwana n'umwe nongeye kubona. Uwo nari mpetse namaze, umukecuru amaze kumunjishura, umurambo we wanze kumva iruhande. Ngeraho numva n'umutima wanjye warakoraga, numva mfite kumva, ndavuga ngo: "Mana, niba ureba nanjye ubwanjye ntari bwikure aha hantu, mbabarira uyu mwana munkize, n'ubundi nanjye ntabwo murokora, sindi bumuvane ngo njye kumuhamba." Namaze kubivuga gutyo, sinamenya aho umwana arengeye. Amazi nyabama, baturushye ko saa 4 za mu gitondo, nyararama, nyirirwamo, ndongera nyararamo. Ubwo nabayemwo ntyo, nageze aho ngera hariya ahantu mureba munsi ya Kigese, hari ikigobe gikomeye cyane. Icyo kigobe nakibayemo, amazi nyazungurukamo inshuro nk'eshatu, amazi yanga kuntembana ngo ngende. Ndasenga, ndavuga ngo: "Mana, niba bishoboka ukaba ureba ari igihe wikoreye ibyaha by'isi yose, mbabarira unkureho, kuko ndumva ndushye." Nari maze guhinda umushyitsi mwinshi cyane urenze urugero, nari mfite umushyitsi ntazi ubwoko bwawo. Ubwo nibwo nagize ntiyongeye kubona, mbona ndongeye ndashumuye, ndagiye. Amazi nageze igihe cya mu gicuku, ntahwa n'umushyitsi mwinshi cyane, mwinshi. Ariko maze gutahwa nawe, ndavuga: "Imana mfashe." Imana yaramfashije. Nari mfite agatenge kamwe nari naraziritse, igitenge kimwe nari naragiciye narakiziritse, kari ibindi byose byari byagiye, ntacyo nari nyambaye kereka ako gatenge konyine. Igihe cyarageze, wa mushyitsi maze gufata ka gatenge nkirengejeho, ndavuga ngo: "Mana, kubera ko nabonye imirambo hakurya ahangaha ku nkombe, nagendaga nyireba, naba ngaramyemo nkaba ndabireba, ndeba uburyo abantu twapfuye nabi, n'abana, Mana uzambabarira aka gatenge niyoroshe nzapfe meze neza." Narakomeje ndagenda, nuko nakimiramije cya gitenge, nta kuvuga ngo naragafashe, ndagakomeza n'uwo mushyitsi nari mfite. Sinzi uburyo ki nagiye kumva nari maze kurenga komine ya Butamwa, namanutse ndeba hafi na Bugesera. Inyuma gato, maze kuzenguruka hariya aho mureba ziriya nka ziri, navuye mu ruzi rwaranaze runjugunya imusozi. Rumaze kunjugunya imusozi aha, kubera ko bari bagose hirya no hino, ubona nta muntu n'umwe uri bubone aho akukira nibura ngo yiruke. Nagiye kubona ahangaha bari barahakikije ingiga z'ibisheke, mbona baraje n'ingiga z'ibisheke, nanjye nsubiramo ingazi ndagenda, amazi aranjyana, barankurikirana. Murabona kugira ngo abantu baturuke hariya aho ziriya nka ziri bangeze hariya munsi ya Kigese, bandiho bashaka ko mpfa, ariko kubera Imana, Imana yarabanyimye, uruzi ruragumya ruranjyana. Aho rero nababwiraga nari ngeze muri icyo giti, narekuye cya gitenge, mfata cya giti. Maze kugifata, nakigendeyemo, cyari cyaragabye amashami mu ruzi gutya, kugenderamo ngera ubwo nduha kubera umushyitsi mwinshi nari mfite, ndahindura njya muri cya giti kugendamo. Maze kunanirwa, nicaramo hagati mu mashami yacyo, yagumyemo. Hakurya yanjye naje gukebuka nk'uko wareba hariya, mbona akana kegamye ku rukombe, nkagira ngo ni akanjye gahari. Muri abo bana bose twajyanye nta muntu n'umwe, habe n'umurambo nari nkibona mu mazi. Ahari imirambo yose, abantu bari bapfuye twari twajyanye bose bari bapfuye. Bahari imirambo yari yamaze kugera ikuzimu itarazamuka. Ni njye jyenyine wibonaga muruhutse icyo gihe. Noneho ikintu cyatangaje, n'ubu ngubu numva nshimira Imana yo mu ijuru, aho nari ngeze, aho amazi yankiriye muri icyo giti, nta muntu n'umwe, habe n'inyoni yavugaga, kuko hari mu gicuku. Nagihamyemo, nkibamo kugeza igihe numva naniriwe, ndavuga ngo: "Mana, ndambiwe kwicara muri iki giti, reka mpaguruke." Narahagurutse, ndagenda njya ku rukombe. Ngeze ku rukombe, Imana yo mu ijuru yambanye muri ya mazi nagendanye nayo, yarantabaye. Ngiye kumva numva ndashaka kwituma. Ubuhamya bukomeye muri aya mazi. Nashatse kwituma, ndavuga ngo: "Ese Mana yanjye, ndituma iki mperuka kurya?" Navuyemo, ndagenda njya ku rukombe, ndicara. Byabaye nko gufungura robine. Naritumye bimera nk'aho ya robine bafunze ifungutse. Nahamye aho, ndatuza, ndareka biragumya birisukanura kugeza igihe numvise bikama. Byamaze gukama, numva ngize inzara muri iki. Ndavuga ngo: "Se Mana yanjye, ibyari bindimo kubinyutukuyemo, none nkaba nshonje, ndagaburirwa nande kureba igihugu cyacu z'umuborogo?" Gusa nabwiye Imana ni: "Mana, niba ubona nkwiye kurya, ungaburire ibiturutse kuri wowe, kuko ntaho ndi buhungire." Ubwo nasubiye muri cya giti. Nkihagera, numva umutima umpata kuvuga ngo: "Ntuyiyahure, umenye ntusubiremo utiyahura." Umutima umpata umbwira ngo ntusubiremo. Nasubiye inyuma, ndagenda, nkomeza inzira. Ngeze haruguru, ndibaza ngo: "Ubundi iki gihugu ngezemo ni icyaheye?" Ndahagarara, ndarangaguza. Naje gusubiza amaso inyuma, kuko nari narenze hariya za Butamwa, namenutse epfo, mbona amazu ya Butamwa, kuko hari ku mwezi. Ndebye mbona Butamwa, nibuka ko hari umubyeyi nari narabyaye mu batisimu yigeze kwahukana. Ndavuga ngo: "Reka njye kumusura." Nasubiye inyuma ntyo, ndavuga ngo: "Byanze bikunze, Mana umfashe mpagere, nibura banduhure banyice, kuko ndabona ubuzima nta bundi mfite bwo kuzabaho." Namaze kugenda rero, ngitambuka gato muri icyo kibaya cya Nyabarongo, mpura n'abantu bashoreye abantu bagiye kwica. Ariko jyewe nagiye mbasanga ngira ngo banduhure, kuko numvaga bavuga ngo: "Sha," ngo, "turamubonye, twari twaramubuze," ngo, "reka tugende tujye kumuroha." Noneho nanjye ngenda mbasanga ngo banjyanane nawe. Noneho bo bamaze gutambuka, ngewe nkomeza urugendo. Sinibuka ko ba bantu bahitanye wa muntu, ahubwo nkomeza urugendo. Nari meze nk'ikigoryi icyo gihe. Induru zavugaga mu matwi kubera imisenyi y'aya mazi mureba, ntabwo nabashaga kumva neza, ariko ayo majwi narayumvise. Noneho kubera no guta umutwe, nakomeje urugendo, ndagenda. Nageze aho ngera, nsanga numva abantu baravuga, ngenda mbasanga. Naho hari mu muhanda, hariho bariyeri y'abasirikare. Nari nambaye ubusa, ka gatenge kari kajabamye, ubwo nari nakazamuye nkifubitse hasi, umubiri wose wari wambaye ubusa busa. Ko navuye mu nda ya data niko nari imeze, uvanye aho nari nkinze mu bitugu gusa. Ndagenda, ngeze aho kuri bariyeri, mbona ni abasirikare. Nagiye negera umusirikare umwe, ndamubwira nti: "Wowe kabyara, wambabariye ukanduhura ko naniwe, ntiwanyishe?" Umusirikare anyitegereza, arambwira ngo: "Mva imbere w'intera umwaka muri iri joro." Namubwiye: "Ntabwo ndi umuteramwako, ntabwo abateramwako ni abari mu kwica abandi babahora ubusa." Aranyitegereza, aramirika. Amiritse, mugenzi we aramubwira ati: "Sigaho, reba uwo muntu ukuntu ameze. Uratinyuka kwica umuntu umeze utya? Mureke, urwo apfuye rurahagije." Ubwo mugenzi we yaramfashe, amfata ukuboko, amvana nkangeza nk'ahari inka ziri, arambwira ngo: "Genda urorongotane, ugende ujye kuryama mu ntoki hari uzapfiremo, ariko biza kudutera umwaku." Ubwo yigiye imbere gato, arambwira ngo: "Mama," ngo, "mbabarira ungirire impuhwe, ushakishe uburyo wajya mu baturage, yenda ntubura umuturage ukugirira neza." Ati: "Hari abantu barimo kuva mu ruzi, burugumesitiri w'Ibutamwa arimo kurengera abantu bavuye mu ruzi, yenda nawe wazarokoka." Ndavuga nti: "Wa mugabo we, urangirira impuhwe kubera iki?" Urangirira impuhwe se ngo nzabeho? Ibibondo byanjye byose ko babyishe, babimaze, njyewe urangirira impuhwe ziki? Nduhura. Aranga. Ngo nakomeje kurorongotana, nza kugera kuri rwa rugo. Mpageze ndahamagara, hari mu gicuku bwenda gucya, nko mu ma saa 9. Umubyeyi arambaza ngo: "Ese uravaye?" Yaranyobewe kubera ko nari nahindutse umusenyi. Ubu narahiye kongera gutereka umusatsi, sinzi impamvu umusatsi wanjye ungana utya. Nari narahiye, byamaze igihe kinini cyane umusatsi wanjye wuzuye umusenyi mureba. Ubwo umukecuru yaranyobeye, amaze kunyoberwa asubira mu nzu. Noneho ngenda avuga ngo: "Mana yo mu ijuru, se koko ni iki nacumuye cyatuma mfura urupfu? Koko wambabariye nanjye nkabona undi uhura nanjye nkaruhuka nk'uko abandi bose baruhutse." Umukecuru yageze mu muryango aragaruka, yumvise ijwi nari nanasaraye kubera ayo mazi nagumije kunywa. Arangije aramgaruka, arambwira ngo: "Mbese ngo uri nyina wa Nyiransengimana?" Ndamubwira nti: "Ndiwe." Arambwira ngo: "Mbabarira," ngo "nakwireba," ngo "wahindanye," ngo "ntabwo uri umuntu wo kurebwa." Ubwo yamfashe ukuboko anshyira mu nzu ye, aragenda ajya gushyushya amazi ngo anyuhagire. Uru ruzi mureba rwari rwarabaye umunyererwe, rwari umunyererwe, imibiri y'abantu yari yarahinduye uruzi umunyererwe. Umukecuru yagize ngo arazana amazi ngo anyuhagire, isabune yayinkozaho igatara ikagwa nk'hariya. Akanga, agafata imyenda agakuba, akavuga ati: "Reka ukarabe urebe ko waryama nibura uruhukeho gato." Umukecuru biramunanira, bigeze arambwira ati: "Haguruka wigire mu nzu." Ubwo abana be bari bagiye kwica, nasanze ntabahari, ariko baraje basanga ndahari. Ndavuga: "Munduhure, mumbabarire, munduhure," kuko nari nk'umwiyahuzi. "Ni munduhure kuko njyewe ndarushye cyane." Barambwira bati: "Mama, ntabwo tukwica, tugize umugisha Imana yakutuzaniye, nubwo ureba tuvuye kwica, ariko ntabwo tukwica." Ubwo barambwiye ngo: "Twebwe nituramuka tuguhisha aha hantu, tukaguhisha bakazakubona, bazatwicana nawe. Reka tugende tujye kubwira Interahamwe, tuvuge yuko twabonye umuntu uvuye mu ruzi," ngo "ariko nibagera aho uvuge ko uri Umuhutu." Ndababwira: "Ntabyo mvuga, ntabyo mvuga, mukora icyo mushaka, ahubwo ndashaka kunduhura nonaha." Aho narindi numvaga amarira, abana bampamagara, nkumva jyewe amarira y'abana. Noneho nkamubwira nti: "Mbabarira tumanuke tujye ku ruzi, abana banjye barimo barampamagara." Ubwo barambwiraga bati: "Ntabo bapfuye, byarangiye, wikwirirwa uvunika, tuza wowe, tugiye kubabwira, wowe uvuge ko uri Umuhutu." Ngenda babwira nti: "Ntabwo nzabivuga, isaha n'isegonda ndumva nifuza uwanduhura." Ubwo igihe cyarageze, burakeye mu gitondo, baragenda bajya guhamagara uwo muntu. Izo Nterahamwe babibwira burugumesitiri, azana nabo. Burugumesitiri wari uriho yitwaga Twagira Yezu, Imana izamuha umugisha utagabanyije, nubwo bamwishe, ariko Imana izamwibukire neza yakoze. Yatabaye benshi muri Nyabarongo bavuyemo, ariko umwana w'umuhungu wavagamo ntabwo bamuhaga amahoro. Umwana w'umuhungu yavagamo bakamwica, kereka abantu b'abagore nibo bagiye barokoka, nibo bagiye ashyiraho uburinzi babaho, ariko babicaga mu buryo nawe atabishaka. Ubwo rero nabaye aho ngaho k'uwo mubyeyi, mparindirwa ntyo. Igihe cyarageze turahunga, bari barangize nk'uwabo, barangize ngo ndi Umuhutukazi, ariko njyewe nkegera Interahamwe nkababwira: "Ntabwo ndi Umuhutukazi, ndi Umututsi rwose, unkundiye wanduhura kuko singishaka kubaho muri iyi si." Ariko ntibyabayeho, wari umugambi w'Imana mu buzima bwanjye. Nari nturiye Nyabarongo, amazi twakoreshaga yavaga irunda hariya kuri komine, aho hacyari komine icyo gihe, ariko iyo yabaga yakamye twazaga kuvomera Nyabarongo. Ntabwo nigeze na rimwe nkinisha no kuyakaraba. Twarahahingaga amadivani atarahinga ibisheke, tugahingaho ibishyimbo, tugahingaho ibijumba, tugahingaho ibintu byose. Ntabwo nari nazamuka nibura ngo manuke mpagare aha ku mwaro, nibura mfate amazi nyakarabe. Sinigeze nkinisha koga bibaho, ntabwo byigeze bimbaho na rimwe. Nagiyemo gusa ari umugambi w'Interahamwe zagambiriye gukora, ari ikintu bagambiriye kwicisha Abanyarwanda, ngo niho iwabo, ngo ni inzira ijyana abantu ngo muri Biseniya, niho iwabo w'Abatutsi. Ntabwo nari narigeze nkinisha gukaraba amazi ya Nyabarongo, nayakarabaga bayamvomeye negutse natashye. Byantangaje cyane aho bambwira ko hari umwana wacu wa gatatu mu bana batandatu bishe baroshye aha hantu. Umwana wa gatatu aya mazi yajyagamo ngo akavamo, baje kubinyigambira. Umwana ngo avuyemo bwa mbere baramugarura bamushyiramo, yasubizwe n'uwitwa Marusongo wo haruguru aha kwa Rushishi. Umwana ngo aramugarura amushyiramo, amaze kumusubizamo umwana ngo arongera avamo arazamuka, bambwira ko ngo yashubijwemo n'uwitwa Nduruma. Ubwa gatatu azamutse abonye umuhungu witwa Ntahondereye wa Kanyabuganza, iwabo twahoraga tubana nabo, barwana tukagira dukiranura tugira dute. Umwana amubonye yumva yishimiye ko amubonye, hari yumva ko ari bumukize. Ngo yarazamutse, uwo mwana yitwaga Niyonsenga, mwamuhamagaye ati: "Ntahondere, njye ndoga nkavamo, najyanye na mama namubuze, ariko mbabarira unyereke aho mama ari." Ntahondereye ntiyakoze ubutabazi nk'uko nahoraga ntabara iwabo, ahubwo we ngo yaramubwiye ati: "Ngwino njye kumukwereka." Amanuka mu mupanga n'ibuye yakuye muri aya matare mureba, dore aho batumanuraga naho. Amanura amabuye araza ngo amukubita umupanga mu mugongo, amugerekaho ibuye, umwana ntiyongeye kuzikuka no kundi. Urumva cyari igikorwa kibi cy'ubugizi bwa nabi bari bafite, kwica urubozo bigezaho, kandi umuntu mwarabanaga, mwarasangiraga akabisi n'agahiye, yagiraga ingorane ukamuhurura ariko ntakugirire impuhwe. Ni igikorwa kibi bari bagambiriye. Rero ubutumwa n'aho abantu bakoze jenoside ni abantu bakoze ikintu, icyaha gikomeye cyane cy'indengakamere. Ni abantu bavukije Abanyarwanda uburenganzira babaziza uko bavutse. Ari abantu bafite umutima w'imbabazi n'impuhwe, bakabaye hafi yacu bakaza kudusaba imbabazi. Ariko jyewe hariho n'abashubashije no bateye intambwe babasha no kuza imbere yanjye baza kunsaba imbabazi. Kiriya gihe bafunguraga Interahamwe cyane, babashije gutera intambwe. Aba bo kuri uyu musozi hajemo babiri, hirya nanone hazamwo abandi batatu bari bafunguwe bavuye i Kabgayi, bavuye i Gitarama, baza kunsaba imbabazi bamfukamira, bambwira ngo nimbababarire. Nanjye natekereje nkomeje, ndebye uburyo ukuboko kw'Imana naboneye aha muri aya mazi, ntekereza uburyo Imana yakoze ibikomeye, ntekereje nibagiwe kubibabwira aho nageze hahandi njya kujya muri cya giti, nageze ikuzimu hasi iyo gihera hasi hano, ndyamamo ngaramye, ndabireba ntya n'amaso yanjye, n'ubu ndabireba. Noneho muri ya mazi hagati nagiye kubona mbonamo ukuboko k'umugabo, yari yambaye imyenda yera, abana bari bamukikije impande batatu batatu hano ku ruhande. Niba ari ikimenyetso Imana yanyerekaga ko yamaze kubashyikira simbizi, ariko njye maze kubikurura, maze no gusenga, maze kumenya Imana, maze kugarura ubwenge, ngeze mu mbere yo gusenga, naje gutekereza nsanga Imana yanyerekaga ko abamarayika bayo yamaze kubashyikira. Noneho icyo gihe nagiye kubona mbona barimo barandembuza, nkabona uwo mugabo arimo arandembuza muri aya mazi. Noneho njye nazamukanye imbaraga nyinshi cyane, numva mubwira, nazamutse umutima wanjye numva nsa n'uvuga, kuko ntabashaka kuvuga aya mazi nameraga iyo yinjiraga, ariko umutima wanjye numva kuvuga ngo: "Ntunsiga, nakubonye uri Imana." Ngeze hejuru wa mugabo ndamubura. Ikintu cyahakorewe cyane gituma mbabarira, icyo gihe sinongeye gucubamamo ngo nirukanke. Nagiye nirukamo, nagiye ngendesha amaguru, nagiye mvuduka nk'indege, nari mfite umuvuduko uteye ubwoba. Ariko icyo gihe kwa kuboko kw'Imana amaze kubona muri aya mazi hejuru mu mazi, mpinduka nk'intumbi. Intumbi burya iyo yamaze gushiramo umwuka ntabwo isubira gucubama, ahubwo irareremba hejuru. Nanjye niko nagiye muri ayo mazi kugeza igihe nagiriye muri cya giti. Iyo mbikuruye rero ngakurura iyo neza y'Imana yanyiyeretse muri aya mazi, byatumye ngira impuhwe, ndababarira. Baraje bashoreranye, baraza ndabababarira, ndababwira ngo: "Namwe ibyo mwakoraga si byo." Ariko ikintu nabasabye, nababwiye ngo: "Muzambabare munyereke umuntu wancubije umwana mu mazi, mumubwire azaza nansabe n'imbabazi nzazimuha." Ariko yanze kuzana n'uyu munsi. Dore niwe ucukura umucanga hano haruguru aho batumanuye, bamaze kubimbwira. Niba uri mu gucukura umucanga, tumanukira tuza hano. Rero bakaje bakegera abo bagiriye nabi, bakaza bagasaba imbabazi tukazibaha, kandi bakatugaragariza n'imirambo ya benshi itaboneka iri hirya no hino twabuze, tukayishyingura mu cyubahiro. Bakaje bakadufasha gutanga ubuhamya nk'ubu duhagaze aha kuri Nyabarongo, bakavuga amarorerwa bahakoreye, ntitujye tumeneka umutwe duta umutwe twenyine kandi bigaramiye hano mu ngo zabo. Icyo ni ikintu natwe dusaba Leta y'Ubumwe, muzakibashishikarize, bajye baza bahagarara aha hantu nabo bavuge ibyo bakoze. Nashishikariza rero urubyiruko ruri hanze aha, Imana yagiye isigaza n'abandi bari mu kubyiruka, ko batakwivanga mu ngeso mbi nk'izo ba se bakoze cyangwa ba sekuruza cyangwa ba se wabo, ahubwo bakagendera mu muco nyarwanda, bakagira urukundo, bakirinda icyatuma bajya gukora ibintu by'amarorerwa nk'aya yabaye mu gihugu. Ndasaba Leta y'Ubumwe cyane cyane, nk'uko nanjye mbisabira abanjye, izabe hafi y'abana bari mu mashuri. Nibashaka bajye baduhamagara, tugende dutange ubuhamya mu mashuri, ariko abana bakure bumva ikintu cyabaye mu gihugu cy'u Rwanda kigiye kuzongera n'ukundi.